nkavuga usaho umugabo mwiza utazaje unonganya utazaje nkubita. Nchuti bakunzi wa iyo Bokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu ko umwe mu maze kutumenyera ko tugira gutya tukabazanira umukozi w'Imana maze tukaganira nawe n'ubu murabona ko imbere yacu tubazaniye umutumirwa atangira twibwira kugira ngo tuze tuganira mwiriwe neza mwiriwe neza ko ahikaze ku Bokamana TV murakoze cyane turimo rero turi kumwe nande tugiye kuganira nande mugiye kuba muganira na Mucyo Diana ndo mu mama ndubatse mfite abana batatu babahungu n'umugabo umwe nkaba ndi umuririmbyi uririmba indirimbo zo kuramya Imana no guhimbaza Imana. Iyo uvuze kuri umuririmbyi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana abantu baravuga bati mwaba mutubeshye ubwo bashaka ko ubaha icyo bita akapela k'indirimbo yawe. Okay, indirimbo ngira ngo abantu banziho ni indirimbo yitwa Uzaza Ryari Yesu ivuga ngo Uzaza ryari Yesu ibyaremwe turuke kuko twumva turushimiru n'imihate byo muri yisimi ari bituye mu mazi ibituye mu mashyamba twese twifuza kugaruka kwawe mukiza turagutegereje Yesu ni ryari uzagaruka ngo twimane ingoma nawe itazahanguka. Wow, mwamwumvise rero uwo tuzanye ni Mucyo Diana akaba umuhanzi kazi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana avuga ati uzaza ryari Yesu. Iyi ndirimbo wayihimbanye aya himaranga mutima urambiwe ubuzima bw'isi bimeze gute ko urimo saba Yesu ati nyaboneka tebuka turuhuke iyi miru. Iyi ndirimbo nayihimbye na maze iminsi ndeba ibintu biri ku isi hari imibabaro y'intambara mu bihugu bitandukanye indwara z'urudaca zitana abantu umunsi ku munsi ibibazo bitandukanye na mbirebye mimbamo iyo ndirimbo nabikoze ndebye ibyo bintu ndasaba Imana ndavuga ngo ni ryari uzaza icyo gihe njye kuyandika nayo nibaje ndavuga umwami Yesu uzaza ryari kugira ngo abantu turuhuke ibi bintu abantu baruhuke kuzajya bahora barwana abantu baruhuke kurwara ibintu by'urudaca kuza kwa Yesu kurimo inshuro ibici bitandukanye hari ukuza gagara kubica akavuza imanda bera tukazamurwa hari no kuza mu buzima bw'umuntu agahindura ubuzima bw'umuntu iri ndirimbo waririmbaga wacakaga kumusaba kuza gagara kubica akavuza imanda cyangwa musabaga kuza akajya mu buzima bw'umuntu nasabaga kugira ngo aze aduhindurire niba ari abahura n'intambara intambara ziri mu buryo bwinshi butandukanye abafite ibibagoye abafite ibibaruhije aze aturuhure ibitubabaje abidukurireho tuye mu mahoro. Uyu ni umuhanzikazi Diana Mucyo turimo tugenda tuganira ati ndi umubyeyi w'abana batatu n'umutware umwe ukorera umurimo w'Imana muri hetorero cyangwa ubarizwa muri hetorero mbarizwa mu itorero ryitwa Divine Embassy Church ribarizwa i Masaka. Wow, kabari niyo mutware umutware wanje niyo mushumba waryo umutware na mama pastor ikimuguru nyinshi cyane kubyiruka uraje mukaye Diana tukigenda tuganira n'ubuhe buzima wabayemo utakwifuriza abato b'ubuko babamo cyangwa n'ubuhe wabayemo bwiza wifuriza abato b'ubuko bakwigiraho ubwo turashaka kudusangiza ubuhamya kubyiruka kwawe wabayeho gutye n'ubuhe buhamya ufite washyikiriza abakunzi ba Iyobokamana TV mbere yuko tuza kuza kugenda tujya ku muziki. Ubuhamya mfite nabayeho nabayemo mu buzima mbana na mama wanje gusa nakuze nazi data na nagiye kumenya ubwenge nsanga yitabye Imana yaratabaye mu Rwanda yitabye Imana ndi muto nkura namuzi nzi mama gusa dukura mu buzima busa nkaho bugoranye ariko turihangana kubera ko ababyeyi bacu bari abakristo papa na mama bari abakristo dukura mama dutoza ubuzima bw'ubumana adutoza ubuzima bw'umana nkura ndi umuririmbyi muri korali y'abana ubuzima bwanjye nago nzi ubuzima nari umurokore nakuze mbona ndi umurokore kugeza ubu
ndangomeza gucyo gucyo nkura ndumwana wo munzu y'Imana nje mu mashuri ndiga ndarangiza sorry ndangije senior 60 nago natinze hanze ngo menye ko menye ubuzima bwo hanze kuno ari bubi cyangwa ari bwiza nahise nshaka nyirangiza senior 60 wizo mu fitness namugize ngeze muri senior 5 mutangira gupanga ibintu bijya mbere ariko nayo narabisabye imana ni ibintu byabaye mu mugambi w'Imana ntago ari ibintu byaje gusa kuva kera nyiri mutoya najyaga ndeba uburyo abantu bahangayikishijwe no mu rugo umuntu akagira gutya akajya nko mu rugo akaba yagira urugo rubi bibaho kandi none bikajya bimangisha nkavuga mu mana ko ndi umukobwa we igiye kizashikuka mu rugo uwambo bari ukaza mu rugo rwiza nkavuga ngo uzaba umugabo mwiza utazajya unonganya utazajya nkubita utazajya mbwira nabi bishoje imana njyanga ibinkorera vuba niba yararebye ikabona nininda hanze nzahura n'ibintu bitari byiza igiti binkorera vuba imumugabo w'umwana mwiza w'umico myiza ukunda imana unkunda cyane mu byukuri umutima wanjye waranyuzwe imana yampaye ibyo nifuzaga ndaje njya mu rugo rwiza imana imumugabo mwiza imabana beza ndatuza ndatunganirwa so icyo nabwiye rero abana b'abakobwa b'urubyiruko ni ukuvuga ngo ikintu cy'ambere ni ugusenga Imana kuko byanze bikunze ntabwo bazagumaho ngawe igihe kizashyika Imana ibahurugo bagende bajye mu mago yabo icyo nababwira ni ugusenga Imana kugira ngo Imana izabahe urugo rwiza ibahe umugabo mwiza kuko iyo ubabariye mu rugo nahandi wazishimira keretse ugutegeza kujya mu ijuru turi mu isi ijuru ryacu rya mbere ni urugo ubabariye mu rugo ni iherezo ni nko kurimbuka gutoya yego so Imana bajye basenga Imana ibizabaho urugo rwiza ndababwiza ukuri kugira urugo rwiza ni umugisha urunezererwamo urishima niho amahoro yawe abari ku mugabo we n'abana bawe so Imana rero yibigufashije ikabiguha biba ari byiza Imana yaramfashije irabima nkuko nabiyisabye urabibona komeza neza uwo ni umugisha nasabye Imana yampaye uyu ni Diana atubwira ati urugo rwiza ni ijuru rya mbere wenda tukivuga ku rugo wenda cyangwa ku by'urukundo ukiri wiga mu wa gatanu mu twari nyine niho mwamenyanye cyane ho yakurambagije buriya ko ari mutoya yabyitwaye mwate cyangwa ni agacujya wibuka muri fiancée yanyu ukumva karagutangaje nago ukuntu yabyitwaragamo nari umwana mutoya afata nk'umwana nyine yazaga kunyishurishwa ku ishuri buri visite akaba arahari akaba yashopinze amarimatase yayamazemo ibintu za supermarket rwose mbese yabimazeyo akaza urabona rero nari umwana nyine atarimbwira yaraje ajya kumenya yasanze yaje aje gusura abana basenganaga aje muri fete yabo twe dufite fete y'abana b'abarokore barangiza senior 6 none nari ndimo ndi protocole ambonye yaravuga ati karanikana atikava umuntu muzima ambona gutyo akageze kunyisubishwa kuri visite agendeye kuri abo bana ankurura gutyo nari umwana noneho mbonye sinagiraga umuntu unyitaho uza kunsura mbonye kwa mbona hari umuntu mwiza uri uza kunsura ariko nkabona ni mukuru mwumva ibyo sinabitekereza nkagira ngo ni cya kigare cyo kuba abo bana ari inshuti zanjye ariko nze kubona mbona wa mugambi w'Imana urimo urasohora umunsi wambere akubwira ko agukunda cyangwa akubwira nyine yuko yagukunze wabyakiriye gute
ubuhamya tuba turi gutanga ku bantu baba mama cyangwa tuba turi gufasha urubyiruko rw'ubu ngo burusohoye mu bihe binagoye cyane rubwirwa n'abantu benshi ko babakunda babahesha ariko iyo wumvishe wende uburyo undi muntu ashobora kuba yarinjiye mu rukundo cyangwa yahishuriwe yuko akunzwe byukuri bibamufasha cyane nk'urubyiruko rw'ubu ukuno nabyakiriye abimbwiye nago nabyakiriye nago nahise mbyakira ko ari byo kubera ko ne anduseho ni mukuru noneho akibimbwira naje kumva numva nabagabo b'ikigali bashakisha utwana dutoya mufata muri iyo kadi sinabyakira ndamwihorera turi ndikomereza ibyanjye sinamusubiza ngo yego sinana musubiza ngoya mushira ahantu hagati byawe n'iby'abakobwa ndangije ndagenda nsenga Imana ndavuga Mana se iki nico gihe ese uri umuntu niwe nagusabye ndongera ndayibutsa ndavuga nuribuka bya bintu nagusabye ese n'uyu ndangije ndakomeza ndayibutsa ndavuga bibi bushake bwawe niba uri yari wa muntu nagusabye bizabye ariko niba atari we uzabindinda bitazaba bikomeza gutyo tubikomeza gutyo ankunda ankorera iby'abantu bakorera abafiance babo udu surprise utu gift ibintu nk'ibyo ngibyo ariko njyewe mba kure yabyo nshaka kugira ngo nzarebe niba rushaki bw'Imana negereje kureba so nkomeza mbisengera ariko nza kubona ko rushaki bw'Imana biza gukunda kugeza ubu sindicuza ndi mu bushake bw'Imana hari ibintu bigera kuri bibiri cyangwa bitatu wamukundiye icyo gihe umaze kumwemerera urukundo utangiye nyine kumugenzura nyine nk'umuntu muri fiancée akavuga ati izi karite namubonyeho ni nziza uko wabitekerezaga niko wabisanze cyangwa wasanze birenze uko nasanze birenze uko nabitekerezaga nasanze birenze nasanze umuntu mwiza cyane birenze so kubivuga ngo nuko ari umugabo wanje no nasanze birenze ahubwo nagiye kwambona Imana yandengerejeho mbona Imana yandengerejeho yasize agahimbaza muzika nasanze birenze nasanze ari ibintu byiza cyane ukuntu nabitekerezaga nagiye kubona mbona nari nzi yuko nyine nzagerera mu rugo nkabonana n'ibintu bisanzwe ariko nasanze birenze akomeza kumfata nk'umwana nk'uko yambonye ndi umwana akomeza kundera nk'umwana kugeza n'ubu sinjye mbimenya ko nakuze kugeza n'ubu Imana yankoreye ibyo nifuzaga kugeza n'ubu sinjye menya ko nakuze nawe nagaje bimenyera ko maze kuba umuntu mukuru ahora azi ko ndi umwana niyo nakora ikosa turi abantu aranyibura akangarura akambwira neza akambwira ko ibyo nkoze atari byiza nk'umwana akongera akansubiza mu murongo mwiza nanonganye ibayeho naci nanjye nkamwumvira niyo n'uwo murongo nagendeyemo kugeza ubu mbese sinfite ikintu nasheje Imana ni ibintu byiza cyane ni izihe karite namukundiye sorry nanyibagiwe gato na ikintu namukundiye akimbwira ko ankunda nagiye ngenzura mbaza n'abandi kuko hari abantu bari baziranye bya bindi bavuga ngo nushaka gushaka uzashaka uwashatse gushakisha ubushake cyane ngira umugisha mbona abantu bamunzi cyane bari close nawe ndababaza bambwiye bagenda bamumbwira barambwira ni umuntu wakuze akunda Imana kugeza n'ubu ni umuntu ugira imico myiza aratuza namukundiye ko agira imico myiza cyane akunda Imana agakunda n'abantu bayo ni umunyamico myiza akunda gufasha abantu mubonaho karite nziza cyane yo gukunda abantu yo guca bugufi mbona ni umuntu mwiza ndavuga uno muntu ubanza atazaneza bya bintu ninya ngenda mukundira ibyo bintu so ari n'ubu ndabimukundira cyane
niko ateye uyu ni umuhanzi kazi mucyo Diana turimo tugenda tuganira rubyiruko uyu mubyeyi mubona imbere yanyu afite impuguro nyinshi cyangwa ubuhamya bwe adusangiza wabukura bisomo rikomeye byo kuzamenya uburyo urambagizwa cyangwa urambagiza mucyo Diana rero umaze imyaka ingahe wubatse urugo ubu ngubu mu kwa 12 itariki 9 zanoza imyaka 10 icumi waruzi ngo nibyavuba mbimazemo igihe ujya ngo nduwa hafi hano mbimazemo igihe na kuko nashatse 2009 ubu ngubu turi 2019 ni kuvuga ngo mu kwa 12 ku itariki 19 nzaba nuzi imyaka 10 ndi mu rushako kandi ndunezerewe yo umuntu ambwiye kuri yisije y'urushako bituma abamporovotse cyane kubera ko urubyiruko rwinshi mu iyi minsi rurahangayitse umuntu akubajije ikibazo nk'umuntu w'umuririmbyi w'indirimbo zihimbaza Imana nka Mama Pastel umukobwa uri kudukurikira akubajije ngo ni gute wamenya uwo muzashakana cyangwa ni gute wamenye ko umuntu ari mu bushake bw'Imana kuri wowe wamusubiza ngo iki Mama Diana ukuntu namusubiza nkuko nabitangiye nago twese Imana itubwira hari bya bindi bavuga ngo Imana yambwiye ngo kanaka ngo Imana yamunyeretseho kariwe tuzabana bibaho abantu bamwe na bamwe bibabaho umuntu akabyerekwa umuntu akumva ijwi ariko hari nabitabwira mwanje nago yambwiye mwanje nago umugabo wanjye ajya ambwira ngo yaramubwiye muha n'ibimenyetso ariko njyewe ntago yigize imbwira ariko yaranyemeje kuko nasenze Imana ndayibwira ngo amaze kumbwira kanwo ndashaka kutuzabana nkomeza nsaba Imana ngo ubinyemeze ukomeze umubimenyetso hari ibyo nasabaga ngenda nabibona ibyo nasabaga izandinda kumubonaho kugira ngo bimbere ikimenyetso ndabibona mbona ibindinze sinabimubonaho rero nago twese Imana itubwira ahubwo bisaba gusenga Imana ikakwemeza ukagira ibimenyetso gusa kuko yuyisabye ibimenyetso irabiguha ni ukuvuga ngo icyo nababwira nago turi Imana ngo yareba mu mutima w'umuntu angamenye ibyo ari byo niba itacije mu ijwi rye ngo imubwire cyangwa mwiyerekwa ngo imwiyereke ibimwereke nasenga Imana akayisaba ibimenyetso byanze bikunze Imana izahamanya n'umutima we ko wa muntu ari mu bushake bw'Imana kari mu bushake bwayo asenga Imana ayisaba ibimenyetso Imana igitanga ibimenyetso irabitanga pe ku muntu wayibisabye irabitanga ntago yabyirengagiza kugira ngo umenye ko wa muntu ari mu bushake bwayo nuko usenga Imana. Yes, hari abantu bakoze ubukwe vuba imyaka 2, 3 cyangwa mike yakuyawe umaze. Umugore yagiranye ikibazo n'umugabo n'urugero bafite ibyo batumvikanye. Mama Pastel yabikemura gute yakwitwa rute mu kibazo kugira ngo yongeragarure ubumwe mu muryango dore ko banavuga yuko urugo ari urw'umugore. Urugo ni urw'umugore. Ibyo ngibyo ndabyemera cyane. Cyane urugo n'urw'umugore umugabo n'umugore bagiranye ikibazo mu rugo rwabo nago umuti ari ukubisakaza ngo avuze induru ahamagara abantu agira ati avuga ati ibintu byacitse umugabo yananiye cyangwa umugore yananiye ariko burye nje urugo uruhare runini ndushyira ku mugore niba hari ikibazo cyabayeho niba ari umugabo wakosheje cyangwa ari n'umugore wakosheje wowe mugore gira Imana yo guca bugufi imbere na mbere ubanze uce bugufi ucishe makeye nicyo kintu ubundi kije kitunanira abagore ariko inama nje naje uhabayeho ikibazo ca bugufi we mugore niyo waba uri mu ikosa imbabazi ubwire umugabo wawe umusaba imbabazi inaga umuti ari guhamagara abantu ngo ubabwire ibibazo mwagiranye umuti ntabwo kwicara muri salo ngo umutongane n'abana babareba n'abakozi umuti si ukujya mu cyumba ngo umutonganiremo icyo umara cyo gutonganiramo ahubwo
inama naje nuko bagize ikibazo we mugore gira ubwenge usenga imana iguhe imbaraga zo kubyitwaramo ikindi shaka kanya uje ahantu wicare n'umugabo wawe muganire umutumire use nka hari umutumiye ushaka kumusohokana umujyana hano umugurira gafanta numara kumugurira gafanta umugutere ushiri wanje twagize ikibazo kiniki niki tumaze iminsi tuvugana neza tumaze iminsi tarebana neza so ndasugusaba imbabazi ku kintu cyabayeho naragukoshereje nakwitwayeho neza ndagusaba imbabazi ubimubwire n'umutima mwiza ubimubwire n'umutima uguwe neza umusaba imbabazi abagabo bacu abagabo n'abana beza cyane n'abana beza cyane ariko shaka kanya wimujyana mu cyumba ngo ariho mujye kucocera ibyo bintu ahubwo shaka ahantu mwicara niyo wahengera abana baryamye ukamutera gatebe imbere y'umuryango ukamuguta ngo ino tuganireho ukamukaganira ukamucira bugufi ukamusaba imbabazi arakubabarira ubuzima bugakomeza icyambere no kuganira iyo mutaganira urugo rurananira yes communication cyane uyu ni mama pasteur Mucyo Diana ufite inama nziza cyane n'impanuro ku bantu bubatse cyangwa bashaka kubaka urugo tuza rero tujya mu muziki Mucyo Diana yatangiye kuririmba ryari amaze gukora indirimbo zingahe nibiki ateganya mwivuga butumwa rikoresheje indirimbo natangiye umuziki umwaka ushize nibwo nabyinjiyemo maze gukora indirimbo nyinshi ni nyinshi zigera nko mu 11 ziri muri studio ariko maze gusohoraho indirimbo 5 hamwe na video imwe yiriya ndirimbo natangiye indirimbo yitwuzaza ryari Yesu gahunda mfite ni ugukomeza gukora cyane gukomeza guteza ubwami bw'Imana imbere nkoresheje uvuga ubutumwa ry'uburirimbyi no gukora ibitaramo no gukomeza gukora ama video ya ndumva nibyo ni ryari ujya wumva uteganya kuzakora nk'igitaramo cyawe wateguye nyine cyangwa umuntu yavuga wenda ni album abantu bazayibona ryari iby'igitaramo album n'iki wabivuga icyo nabivugaho nago ndimo kwitegura nona kuko kugira ngo bisaba gutegura ikintu kigari kandi kizima kugira ngo uzabashe guha abantu ibintu byuzuye ubuzima na ubu ndimo ndategura gutangira ku migoroba yo kuramya Imana utuno dutoya kumenyereza abantu ibikorwa byanjye nibyo ndimo gushaka gutangira ariko ikintu kinini cya konseri gushyira album yanjye hanze ntabwo ndimo mbitegura nonaha ariko ndimo ndabitegura mwaka utaha sinzi igihe ndacyabisengera Imana kuko nkeneye kuzategura ikintu kizasigira abantu ubuzima ndabitegura umwaka utaha nibwo nshobora kuzabitegura simvuga ngo igihe runaka gusa igihe Imana izashiriraho cyanyacyo nicyo nzakoramo dusoza cyangwa tugenda tugana no ku musozo n'ubuhe butumwa wahereza abaririmbye ibindirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana baririma mu nsengero abantu bakabakunda ariko imico n'imyifatire yabo hano hanze ugasanga abantu barayiveba bitewe no kwera imbuto zidakwiriye bitwara nabi bamwe mu nzoga abandi mu nkumi abandi mu ibintu bitagagombye ku mukozi w'Imana nka mama pasteri wanahamagariwe no kuririmba indirimbo z'Imana ubutumwa kuri ibyo byiciro bimeze by'abantu baba bameze gutyo n'ubuhe ahubwo se ubwo hari abahari barahari cyane hari abantu baririmbira Imana bajya no muri ibyo ngibyo barahari ahubwo ndumva kuba bahari ndatangaye kuba hari abantu sore n'inkumi cyangwa mama n'abapapa bakorera Imana baba bajya muri ibyo ndatangaye ariko ubutumwa nabaha na icyambere nabwira ntabwo ari byo nagukorera abami babiri oya niba hisemo umwami Yesu naba ari byo akora kandi azabisaruramo umugisha w'Imana nubwo wenda abantu bagira gutya bakabona umugisha w'Imana basa nk'aho utinda kuboneka ariko mu by'ukuri nubwo watinda
ariko uzaza kandi nuza nagaru kuvuga ngo kutaza nuko imana iba yakwihoreye yakwibagiwe no ahubwo ibirimo ibitegura ishaka kuguha ibintu bihumura ishaka kuguha ibyiza ishaka kuguha kuzagushira ku musozi wawe aho abantu bose bakureba bakakwishimira nago na hari igihe hari ibintu tujya twibwira nago imana ikoreraho ahubwo irategura igashaka nagihubuka ngo iguhe ibintu ahubwo irategurika kureba urinde uri ku ruhe rwego ese ibintu ni ibi bintu nimbiguha urabasha kubyitwaramo neza ikabanzika gutegura nawe ikabanzika gutegura yamara kukugira neza ikakujyanika kugera ikagushya ku musozi wawe aho ugaragarira abantu bose kandi aho uzabera abantu bose umugisha so rero batuze bategereze basenga Imana bareke no kuvuga ngo nibakorera abami babiri nibaje aha bakaja na bazabura byose bazabura umugisha waha baburu waha busange bari hagati ariko nibasenga Imana nibemeze ikintu kimwe niba ari umukozi w'Imana nabo umukozi w'Imana akora umurimo w'Imana nawe ubabariramo ategereze yihangane akomeze gusenga Imana igihe kizagera imuha ibyo umutima wifuza ariko yo kujya gushakira handi yo kujya ubuse niba akorera Imana yanze akajya muri byose gusebya Imana nuko yisebya ubuse yakugira neza ugenda yisebya ubuse niba abantu babambonye hano ndi mvuga ijambo ry'Imana bakambona hariya muri konseri runaka nagiye kurimbira Imana ejo hakagiro tuba tuzwi n'abantu batandukanye ejo akambona mu bindi akavuga ati yaya tudere wa muntu ubwo simbyishe ninongera kumuhagarara imbere azumva ibyo mvuga nakazabyumva ariko reka turinde ubuhamya bwacu niba turabakoze Imana tumenye ko turabakoze Imana twiyubahe Imana ari cyubahiro yaduhaye twokugisukaho ibindi ahubwo tugihagarareho tugikomereho hamwe no gusenga Imana no kwizera Imana bizagenda neza Diana Mucho mu buzima bonoho busanzwe umuntu ubinshuti yawe magara no umuntu ufite iyihe mico kugira umuntu abicuti yawe usabye ukubukunda abantu nkunda umuntu ukunda abantu ku buryo nakubona ubabaye ari bugufashe icyo mfite icyaba ari gitoya akabasha kugisangira n'undi ubabaye utagifite uwo muntu rwose aranyohera kubana nawe kuko nitugendana nkabona umuntu ababaye cyangwa tugahura n'umuntu utameze neza hari icyo dufite nakubwira ngo uyu muntu reka tumufashe ukanyumva vuba uranyoruhera cyane no muntu uzi kuganira ku buryo turi buhure tukaganira tugaseka nkunda kwishima nkunda guseka bene umuntu umeze gutyo woroshye aranyorohera ubuzima busanzwe ukunda kurya iki washyira ibiryo by'amoko menshi cyangwa yose imbere yawe wakabanza gukurya iki nkunda ikijumba gitetse natirere bakama amata nkagisomera mu binyobwa nkunda yogati buriya ni ikinyobwa cyangwa niki nkunda ka yogati karananyorohera ahantu hose naba ndi nakanywa ntago gateresa ni cyo kintu cyaba cyarakubabaje mu buzima ku buryo utazakibagirwa iyo ukibutse cyangwa icyo gihe kiba cyakubabaje cyane ikintu cyabaye ntanduba ntabwo nakivuze hano kuko nyivuze buri muntu wese yazamenya ibyo ari byo ariko ni igihe nari ndimo negura ubukwe hari umuntu wasezeranyije ibintu turicara nk'uko twicaranye gutya tuganira kuko nari umwana aribwo nyiva mu ishuri nta kazi mfite ibi nari hatari noneho umuntu turicara nsezeranya ibintu azankorera ku munota wa nyuma ariko wa kane kuko ari kwa gatandatu arankoshora ibintu byose birapfa ayayayaya ndababara nicyo kintu cyambabaje mu buzima bwanjye n'ubu ntabwo njye mbyibagirwa ariko Imana irabikora birakomeza gukemura abantu icyo kirakomeye cyane icyagushimishije kuruta ibindi ni ikihe ku buryo iyo ukibutse uvuga ati Imana ndagushimiye warakoze ikintu cyanshimishije cyane
nashimishijwe n'ibintu byinshi byinshi narishimye pe birahari ariko icyanshimishije cyane ku munsi wari n'abategarugo ruherutse kuba umugabo wanjye yamaye gift y'imodoka nari maze imyaka myinshi na modoka mfite kandi narakoreye pirime kera aya bikajya bimbabaza ariko nkihangana nyine kuba kuyigice cyo kitaragera ariko umunsi wabari n'abategarugori ariko bura no wabari n'abategarugori cyangwa wa mama gusa wabari n'abategarugori umugabo wanjye yankoreye surprise ama imodoka narishimye umutima wanjye wanezerwa no hari ubundi butumwa wumva wagenera wenda barukurikiye mbere yuko cukurekora kuri mikoro za yoboka icyo nababwira abantu nuko bakomeza kwizera imana imana yacu iracyari imana waba ubabaye waba utababaye imana iracyari imana icyo nababwira bakomeza abantu bahumure dufite imana kandi tubereye maso itubereye maso ku manywa na ninjoro iratwumva ibyo dukeneye irabizi imana yacu ni umubyeyi wacu abumva badafite ibyiringiro by'ejo bongere bagira ibyiringiro imana idufiteho umugambi mwiza na izi ibyo yibwira kutugirira ni byiza ntago ari bibi nago nubwo duhura n'ibitugora nona ariko abantu b'imana dukomeze duhumure dukomeze dusenga imana nuko imana itubereye maso izatugirira neza arejo bundi uzabona kutabarwa kw'imana cyuti bakunzi ba iyobokamana TV uyu ni umuhanzi kazi Mucyo Diana twaganiraga turagushimiye cyane kuba wemeye kutwitaba ubundi tukaganira impano yo mwijuru igaho umugisha inama zawe n'impanuro bizanyura benji kandi bizagira aho bivana bamwe bibajyane ahandi heza yego mwakoze cyane namwe mari ba umugisha cyane ko mwanumiye mwageze neza kungira icyizere imana ibagirire neza kandi ikomeze guha umugisha ibikorwa byanyu byivuga butumwa mu mudahwema gukora ku manywa n'ijoro kwitanga kwanyu imana ibirebe ikomeze bazamure.